Imana ishimwe haleluya. Turabasubije tubifuriza amahoro y'Imana ngo akomeze kuba muri mwebwe. Uyu mwanya dusangire ijambo rikomeye ryanditswe muri Timoteyo wa kabiri, urwandiko rwa kabiri rwa Timoteyo ibice 2 n'umurongo wa 19. Avuga ngo nyamara urufatiro rukomeye rw'Imana ruracahagaze, rwanditsweho ikimenyetso ngo Uwiteka azi abe. Kandi ngo umuntu wese uvuga izina ry'Uwiteka ave mu bidatunganye. Amen. Haleluya. Intambara zirahari, birusha birahari ku mugenzi, kandi urebesha amaso y'umubiri koko birakomeye kandi biteye ubwoba, ariko Imana ubwayo irihagije kandi ifite imbaraga zose zikomeye, izo udatekereza. Ko biravuga ngo aho imbaraga zacu zirangiriye, aho imbaraga z'abakomeye zirangiriye, aho niho imbaraga nke z'Imana zitangirira gukora. Bivuge ngo twebwe nk'abantu aho tubona ko bikomeye, Imana ifite imbaraga zo kuhatunyuza. Imana nishimwe cyane. Bibiliya iratubwiye ngo nyamara urufatiro rukomeye rw'Imana ruracyahagaze. Abacitse intege mukomere, abateneburitse mukomere, Uwiteka arakuzi. Ibyo uri kunyuramo, ibyo uri gucamo, intambara uri kunyuramo, Uwiteka arakuzi. Urufatiro rukomeye rw'Imana ruracyahagaze. Imana iracyari inyangamugayo, Imana iracihagije. Umuririmbyi yaravuze ngo ni Imana idasaza witwaza akabando. Imana iracyafite inzira nyinshi, iracyafite uburyo bwinshi bwo kukunyuzaho wowe utakwinyuza. Imana nihimbazwe. Ahubwo wowe isuzume. Biratubwiye ngo yemwe abavuga izina ry'Uwiteka, twe dukwiye kuva mu bidatunganye. Imana yo iratunganye, Imana ni iyera, Imana iracyafite ubumana, ntizigera ihinduka habe namba. Ibihe byahinduka, isi yaguhinduka, isi tubona iri kuba mbi, isi tukubona iri guhinduka buri munsi, ariko urufatiro rw'Imana ruracyahagaze kandi rukomeye, rwanditsweho ikimenyetso kivuga ngo Uwiteka azi abe. Abantu bashaka kutakumenya, bashobora no kukwirengagiza banakuzi mwaravukanye, ariko Uwiteka we ntiyakwirengagiza, ntiyakuraho amaso, aragukunda. Ibintu bishobora kukuvaho, ibintu bigashakwa ariko igihe kikagera ibintu bikaguhunga, nk'ibyabaye kuri Yobu. Umufasha wawe cyangwa umugore wawe nawe ashobora kuvuga ngo ibintu birakomeye akakuvaho, n'abana bagashira, ariko Uwiteka we ahorana nawe, aragukunda, arakwibukije ngo urufatiro rukomeye rwiwe ruracyahagaze. Bivuga ngo ruracyashinze, ruracyashumangiwe, ukuri kwayo kuracyahari, kuvuga ko Uwiteka azi abe. Ikimenyetso kikuriho nubwo abantu batakibona, ariko Imana kigushizeho, iracyagukunda, iracakwitayeho. Komera kandi ushikame, Imana iri kumwe nawe mu izina rya Yesu. Muri uyu mwaka irakwibukije ko urufatiro rwayo rukomeye rukikuriho, rwanditsweho ngo arakuzi. Imana iguhe umugisha mu izina rya Yesu. Amen.